iteganyabikorwa rijyanye no guhindura imyitwarire. Dore inama z'ingenzi. Kora igenzura ry'ibyo ukora buri munsi. Intambwe ya mbere ni ugukora inyandiko ya gahunda zawe zose, byibura mu gihe cy'icyumweru. Hari ingero z'imbonerahamwe zo gukurikirana gahunda ziboneka kuri murandasi, ariko nawe ushobora kwikorera iyawe. Shushanya imbonerahamwe itanditsemo. Buri munsi ugabanyemo ibice, amasaha cyangwa igitondo, ikigoroba cyangwa umunsi. Hanyuma, mu gihe cy'icyumweru, wandike muri ya mbonerahamwe igikorwa wakoze buri munsi. Ni ingenzi cyane ko ugerageza gushyira ku gipimo ibyiyumvo wari ufite mu gihe uri mu gikorwa runaka. Ku gipimo gihereye hasi uzamuka, wenda uhereye kuri zeru, nari mfite ibyiyumvo biri hasi cyane. Naho ku gipimo cyo kugeza ku icumi, urugero, numvaga nifite icyizere cyinshi kandi mfite imbaraga. Dufate urugero. Ushobora kwandika ko warebye televiziyo mu gitondo, ukaba wumvaga ibyiyumvo byawe biri ku gipimo cya gatatu. Hanyuma nyuma ya saa sita, ugakora imyitozo ngororamubiri mu ishuri rya yoga, kandi ibyiyumvo byawe ukaba wumvaga biri ku gipimo cya gatanu. Ikigamijwe kuri ino ntambwe ni ugukusanya amakuru ku mpinduka ntoya zigaragara mu myitwarire yacu, zishobora kutugeza ku ntambwe yisumbuyeho. Nyamara ubusanzwe izo mpinduka dushobora kuba tujya tuzirenza amaso. Amagambo ya Laura Pass, inzobere mu by'imitekerereze ikorera muri kaminuza ya East Anglia. Niba igitekerezo cyo gukurikirana ibikorwa byawe by'icyumweru cyose wumva cyaba kikugoye, indi nama ni uko ushobora kugerageza kubikora mu gihe gito. Ikigamijwe ni ugushyira gahunda yo gukurikirana ibikorwa ku rugero rutabangamiye nyir'ubwite. Ni igitekerezo cya Pass, inzobere yavuzwe haruguru. Hano bivuze ko dushobora kubikora umunsi umwe runaka, cyangwa ukabikora ibihe bitandukanye runaka wahitamo mu cyumweru. Ashimangira ko ino ntambwe ishobora gukorwa ishingiye ku miterere ya nyiri ukuyikoresha. Dufashe urugero, umuntu ukiri muto, ukuze ashobora kumufasha mu gushyira mu bikorwa ino ntambwe. Niba kandi igitekerezo cyo gukurikirana imyitwarire yawe ukomeje kubibona nk'ikigoranye, amabwiriza ya BA ashobora kukugirira akamaro. Wasimbuka ino ntera yo gukurikirana imyitwarire yawe, ukajya ku ntera ikurikira, gutegura gahunda. Ku bwanjye, sintekereza ko gutegura umusingi w'ibikorwa ari intambwe ntakuka, byavuzwe na Richards. Pass, inzobere yavuzwe haruguru, nawe yemeranye na Richards, ariko agashimangira ko intego nyamukuru ari uguhindura imyitwarire n'imigirire. Niba umuntu ashobora guhindura mu myitwarire n'imigirire atiriwe ategura imbonerahamwe yo gukurikirana ibikorwa bye mu gihe runaka, ibyo ntacyo bitwaye. Iya kabiri, gerageza gukora isuzumabikorwa ry'ibyo wakoze. Niba waragerageje gukurikirana ibikorwa ubijyanisha n'ibyiyumvo byawe, suzuma icyo waba uri gukora igihe wumvaga ibyiyumvo byawe biri hejuru. Ntacyo byangije n'ibyiyumvo byawe bitarigeze bigera hejuru cyane. Cyane cyane niba waragiye ugira ibihe bisimburanwa byo kumva uri hasi cyangwa ushaririwe. Impinduka n'izamura ibyiyumvo izagufasha mu gusobanukirwa intambwe ikurikiraho muri gahunda zawe. Iya gatatu, kora iteganyabikorwa ry'icyumweru gikurikiyeho. Kuri ino ntera, ukeneye guteganya ibikorwa by'icyumweru gikurikiyeho wifashishije ya mbonerahamwe twabonye haruguru. Wifashishije igitabo wanditsemo gahunda zawe z'icyumweru gitambutse. Muri gahunda y'ibikorwa uri gutegura, ongeramo ibikorwa wabaga uri gukora igihe wumva ko ufite ibyiyumvo bimeze neza. Hanyuma ugerageze no kongera ibikorwa utari uherutse gukora cyangwa wakoraga gakeya. Si itegeko ndakuka kwandika muri buri kazu k'imbonerahamwe, ariko wagerageza guteganya byibura igikorwa kimwe cyangwa bibiri buri munsi. Kugira ngo umenye neza ubwoko bw'ibikorwa ugomba gutegura, ni ingenzi cyane gutekereza ku byo ukora wishimye, ariko nanone ku byo ubona ari ingenzi kandi by'ingirakamaro, cyangwa ku byo wabona gutyo mbere y'iki gihe cyo kugira ibyiyumvo biri hasi. Ikigamijwe ni ukugira ngo nyir'ubwite agire uruhare mu kugaragaza iby'ingirakamaro mu buzima bwe. Byavuzwe na Pass, wavuzwe haruguru. Ni amahitamo y'icyerekezo ushaka guha imibereho yawe. Niba unezezwa no gusohokana n'inshuti zawe, ushaka kugira utumira mugasohokana kunywa ikawa cyangwa ugahamagara inshuti kuri telefone. Niba uha agaciro kunguka ubumenyi, ushobora gutegura gutira igitabo mu isomero cyangwa ugatega amatwi inkuru zikozwe mu buryo bw'amajwi, aribyo bita mu rurimi rw'Icyongereza podcast. Nta rutonde ndakuka rw'ibikorwa utegetswe kugerageza. Birumvikana, gahunda z'ingimbi cyangwa umwangavu bakiri ku ntebe y'ishuri, umunyamwuga w'umubyeyi cyangwa umunyamwuga uri mu kiruhuko cy'izabukuru ziratandukanye mu buryo bugaragara. Iby'ingenzi ku muntu runaka bizaterwa n'imiterere ye bwite. Hashobora kandi kubonekamo ibikorwa bidashamaje cyane mu iteganyabikorwa ryawe. Niba utekereza ko ari ndakuka ko icyumba cyangwa inzu yawe bigomba guhora bitegura mu isuku, ni urugero, ni ingenzi kuzirikana gushyira mu iteganyabikorwa ryawe gahunda yo kuhasukura no kuhatunganya. Impuguke Macmillan ashimangira ko ikigamijwe hano ari ukugerageza kugena umwanya mu buryo buringaniye hagati y'ubwoko butatu bw'ibikorwa. Harimo ibikorwa bigamije kuzamura ibyiyumvo by'umunezero nko guhura n'inshuti n'ibindi, hakabamo ibikorwa by'ubuzima busanzwe bwa buri munsi, harimo isuku y'umubiri cyangwa guteka n'ibindi, hakabamo n'ibikorwa by'ingenzi mu kuzamura imibereho, aho ingaruka zo kwirengagiza gukora igikorwa runaka zidatinda kwigaragaza, imirimo yerekeye amashuri, kwishyura amazi, umurimo cyangwa ibindi biba bigomba kwishyurwa mu gihe ntarengwa runaka. Ntabwo ikigamije ari uguhora mu bikorwa byo kwishimisha gusa, niko Macmillan akomeza avuga. Nabyo ni ingenzi mu buzima ku gaciro kamwe no kubyuka ntibagiwe koza amenyo cyangwa kwiyuhagira. Muri make, ni ugukora ibikorwa bikomeza kugira uruhare mu kuzamura imibereho yawe ya buri munsi.
Mu iteganyabikorwa ryawe rishya, wirinde gusubizamo gahunda zagaragaye nk'intandaro y'umusaruro muke mu iteganyabikorwa ryatambutse. Shishikarira cyane cyane guhitamo gahunda zagufasha mu kuzamura umusaruro. Dufashe urugero, ushobora kuryamira bikakubera intandaro yo gusiba inama y'ingirakamaro ku kazi, cyangwa ukamara amasaha menshi ku mbuga nkoranyambaga mu kigo cyo gutemberana n'inshuti cyangwa kuganira n'inshuti mwifashishije ikoranabuhanga ry'amashusho, aribyo bita Zoom. Nubwo izi gahunda ziba zitagusaba umuhate wihariye, ukaba wiyumva nko kurugwa nazo muri ako kanya, nyuma nibwo bigaragara ko zagize uruhare mu gusubiza hasi ibyiyumvo byawe. Intandaro y'ibi ni uko wakwiye uhugiye muri izo gahunda, kuryamira no gutembera n'ibindi, zigutwara wa mwanya wagakozemo ibindi bikorwa by'ingirakamaro. Gukora uturimo tutavunanye mu rugo cyangwa guhitamo kuruhuka ubwabyo si imyitwarire iteye ikibazo ubwayo. Bitangira kuba ikibazo iyo ugize urwitwazo rwo guhunga indi mirimo yakaba y'ingirakamaro kurushaho. Ihatire gucenshura imyitwarire yawe. Ujonjoramo iyo ari yo yose igusunikira kwihugiraho. Ujye wirinda kuyigarura mu iteganyabikorwa ry'icyumweru gikurikiyeho. Ihatire kubahiriza ku kadomo igenabikorwa wateguye. Nubwo kuryubahiriza gutyo bigusaba umuhate mwinshi. Urufunguzo rw'ingenzi mu mabwiriza ya BA ni uko ugomba kwihatira gushyira mu bikorwa gahunda zose wateguye mu iteganyabikorwa ryawe, umuhate uwo ari wo wose byaba bigusaba. Nk'uko byemezwa n'ubu bushakashatsi, amahirwe yo kugera ku rugero rw'ibyumvo byo hejuru mu murimo afungurirwa inzira n'igikorwa nyir'ubwite. Byumvikana rero ko ari ingenzi cyane kutagira igikorwa gusimbuka, kandi umwanya wacyo ari wo wari ugezweho, nubwo waba wumva ko utari mu mwanya mwiza. Ni ingirakamaro cyane gutekereza umurimo ugendeye ku ndorerwamo y'uko wumva akamaro k'uwo murimo, kurusha kugendera ku ndorerwamo y'uko wumva umerewe muri wowe ako kanya. Ni amagambo ya Macmillan. Mu kigo cyo kwibwira uti ubwo ndi bwumve merewe neza, nibwo ndi bugerageze uyu murimo, banza uhindure imyitwarire yawe, hanyuma imitekerereze yawe n'ibyiyumvo bizafata icyerekezo cy'umurimo werekejeho amaboko. Niba ugerageje gukora umurimo runaka ukumva ntibigushobokeye gukomeza, hari inama wagerageza kwifashisha. Inama ya mbere, gerageza umurimo wawe ugabanyemo ibyiciro cyangwa ugerageze kuwukora mu gihe gito kitarambiranye. Richards aratanga urugero, niwe umuntu runaka wunga umurimo wo gukora isuku mu rugo kuko awufata nk'uvunanye. Tugendeye ku nama yatanzwe haruguru, byaba bifite ishingiro aramutse agerageje kubanza gusukura igice kimwe cy'aho aba. Bishobora kuba ingirakamaro kurushaho uramutse ukoze iteganyabikorwa ryawe wihatira gutondeka imirimo uteganya uhereye ku yo utekereza ko iruhanije. Noneho mu gushyira mu bikorwa, ugatangira ku mirimo ubona ko ari mito kandi yoroheje. Dufate urugero, mu kigo cyo gutegura kujya mu nzu ikorerwamo imyitozo ngororamubiri gukurikirana amasomo y'imyitozo ngororamubiri, intambwe ya mbere wagerageza umwitozo wo kunanura amaguru ugendagenda mu gace utuyemo, cyangwa ukagerageza gukora imyitozo wifashishije ingero wasanga ku mbuga nkoranyambaga nk'urugero YouTube, hanyuma ukagena umwanya wo kwitoreza mu nzu ikorerwamo imyitozo ngororamubiri mu gihe hatuje hatari abantu benshi. Hanyuma ushobora kugerageza kugena ingamba zagufasha kuzamura ubushobozi bwawe bwo gusoza umurimo wateruye. Macmillan ashimangira umumaro wo gushyiraho ingamba nyazo, tanga inama zikurikira. Ibaza ikibazo uti, ni uwuhe murimo ushobora gutuma imyitwarire runaka yanjye yigaragaza? Urugero, tegura urutonde rw'imirimo ishobora gutuma ugaragaza imyitwarire runaka, cyangwa usaba inshuti kugufasha mu gutegura urwo rutonde. Iya kane, kora isuzuma ry'intambwe wateye. Uko umunsi urangiye, gerageza gutekereza ku byiyumvo wagiye ugira ko wagendaga winjira mu bikorwa runaka wateguye mu iteganyabikorwa ryawe. Ukore urutonde rw'ibikorwa byagiye bizamura ibyiyumvo byawe, nubwo icyo gikorwa cyaba giciriritse. Hanyuma ukore urundi rutonde rw'ibikorwa byagiye bisubiza hasi ibyiyumvo byawe. Ugerageze guha agaciro ikindi cyose wumva ko wungutse mu gihe uri muri ibyo bikorwa. Ahari wiyumvaga nk'umuntu ugize icyo yiyunguye ubwo wasozaga igikorwa runaka, cyangwa se ukumva uruhutse nyuma yo gusoza igikorwa runaka wari wakomeje kugenda usubika. Ibi bizarushaho gufasha mu iteganyabikorwa ry'ibyumweru bikurikiraho. Hanyuma wandike ibihe wananiwe gutanga ibikorwa runaka cyangwa gusoza igikorwa wari wateganyije mu iteganyabikorwa ryawe. Ugerageze gutekereza uburyo uzabasha kubikosora mu gihe kizaza. Iya gatanu ni nayo ya nyuma, gira ukwihangana muri wowe, wikwirambirwa. Ubika ko gutera imbere mu buryo bw'ibyumva bitikora ako kanya. Ni gahunda igenda izamuka uko igihe gitambuka. Imyitwarire ishobora kugorana kuyizamura mu gihe wumva uri hasi, bigasaba kubyitaho mu gihe ibyiyumvo byazamutse. Ni amagambo ya Macmillan. Ushaka kumva bikoremeye muri icyo gihe, ariko bigushobokeye, komeza ugerageze udacika intege. Imwe mu nama zagufasha ni ukubikora nk'igerageza. Ugerageza imyitwarire runaka mu gihe gihagije kugira ngo umenye neza niba igufasha kubaka ubushobozi. Birashoboka none ko bitagufata igihe kirekire kugira ngo umenye neza niba imyitwarire runaka ari akamaro ishobora kukugirira. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri.